Ya namba uno. Ubundi rega ntabwo ari ugupfa kuza mbazaniye ibintu ngo mupfe kureba. Hari igihe mfata iminsi nagiye kubazanira nka filime nk'iyi, ugasanga amaze nk'iminsi ingahe nta filime yanjye muri kubona, ariko ari ukugira ngo mbazanire filime y'ubwenge nk'iyi. Bimeze bite? Rebe yo Salman Khan Films, urabona ko n'amasitidiyo aba ari ayabo, n'amafilime ari ayabo, n'umufungo wose ya Nadia Wala Grandson Entertainment. कहानियां सुनी हो। Twese twumvishije inkuru. कुछ इस तरह से Inkuru nyinshi zitangira gutya. कि एक राजा था। Ngo kera habayeho umwami. बड़े बड़े साम्राज्य। Umwami wari ufite ubwami bunini cyane, afite ikamba rya zahabu, afite ingabo zikomeye cyane. ये भी एक राजा की ही कहानी। Ariko uyu mwami tugiye kubabwira inkuru ye ntabwo imeze nk'izo nkuru zindi bavuga ku bami. बारे में आपने पहले सुना हो। Ibyo bindi mwabyumvishe mbere. क्या मानना है कि Ariko twe twizera ko उसकी जमीन umwami ntabwo asobanurwa n'ubutaka bunini afite cyangwa ingabo. Ubwami, से पहचाना। umwami wa nyawe arangwa n'imitima y'abantu yigaruriye. Mbega umwami wa nyawe ni nkaruke. Umwami wa nyawe ntarangwa n'ubutaka afite, umwami wa nyawe ntarangwa n'ibiki n'amazahabu, ngo umwami wa nyawe arangwa n'imitima y'abantu yigaruriye. Hano hari abicaye muri VIP, urahabona. Ariko muri aho hari abasore binjiye, umusore winjiye n'abandi inyuma ye. बाद में पूछती हूँ उनसे। Bebe थोड़ी देर में। Shira hano, bo bari muri VIP. Biti rebe. मैंने आप Ariko madamu, ko mbona wagira ngo hari ahantu nkuzi? Ni mu ndege ukina filime ra? जी नहीं। Oya. Web series. Ukina amaseries, uri umuyoutuber, uri umu influencer, ko mbona hari ahantu nkuzi? Mada नीचे रखो इसको बैग में। Mbona wagira ngo ndakuzi. कहाँ ना रखो। Ni umumama uri kumwe n'akana. Mada ahita amufotora. Buri muntu iyo umufotoye ifoto ushobora kuyishyira ku mbuga, ukamenya ngo uwo muntu ninde, imbuga zikagushakira uwo muntu ngo ninde. Yafotowe n'umugore, ahita amusearchinga, ahita aseka. Yeee, kumbe ukina za filime z'urukozasoni. Mada cyaramuvumbuye n'umugore. Ni bamwe bakina za filime z'abantu ngo bakuze, niko njya nzusha abantu bakuze mukunda ibintu bibi. Impamvu Yesu yavuze ngo abameze nk'abana, filime z'abakuru. देखें। Narebye videwo zawe. क्या है ना। Ndabona warabyibushye, ariko kera ugikina filime z'urukozasoni. बीते हुए कल में झांकता है तो Ndabyanga iyo abantu batangiye kuvuga amateka yanjye y'ahahise ngikina filime z'urukozasoni. Ubu narahindutse, nabikoze kuko nari nkennye, ariko ibyo ni iby'ahahise, sinshaka abantu babivugaho. मेरे husband. Ubu mfite famille, umugabo wanjye namusabye imbabazi, arabizi. Umugabo wawe yemeye gushyingiranwa nawe azi ko wakinnye filime z'urukozasoni? कहीं ऐसा तो नहीं कि Cyangwa umugabo wawe videos देखने के yagukundiye muri filime z'urukozasoni, yabonaga ukuntu zikina akavuga ngo azagushaka? Uva kumuserereza. Ari igihe umuntu aba afite ahahise adashaka ko muhavugaho. Kana karaguruka, umugore yarakuze, yabyaye n'umwana. Ibyo kuba yarakinnye filime z'urukozasoni kera ntashaka ko wari ubivugaho. Namwe bino bintu mwikora ku mbuga by'ubugoryi mwambara ubusa muzabyicuza, mujye muvuga ngo mwibigarura narabyaye. Want to play video? Mwana muto, urashaka gukina video game? Video game. Reka mbe nyina n'umwana wawe video game. Bicaye muri VIP, muri business class, muri VIP, yambika umwana écouteurs, ukina video kuri telefone. मैं आपके बेटे को Ibaza umwana wawe mweretse filime wakinaga z'urukozasoni, wabyakira ute mada? कौन सा video? Iyihe video ngo ushaka kunyereka? Mwana muto, urashaka kureba video ya mama wawe? तुम game खेलो। Turufike, komeza rero tukine video game. अच्छा, game खेलो। Okay, sawa sawa, komeza ukine video game. Ikigo kirashaka kwereka porno umwana muto, yaza kwicarana na mama. Wumva mada, rero nimba udashaka umwana wawe mwereka filime zawe z'urukozasoni wakinnye, nanjye ndagira ngo unkorere bya bintu wajya gukora muri filime z'urukozasoni. Reka twiyorose no mu ndege birahabera. Ikigabo gitangira gukora kora umumama, kiri kumufatirana cyitwaje ko hari amabi yakoze ahahise. Bino bintu by'amabi mukora shahu uyu munsi, nimumara gushaka mwarakuze muzabyicuza, mujye muvuga ngo bariya bari inyuma ni abarinzi banjye bicaye hariya kuva nakwinjira mu ndege barasinzira. Bisa nkaho uno mugabo akomeye, afite n'abarinzi bamurinda, ariko arashaka gufatirana umugore. Azana intoki, azana intoki, akore tarajya gukora wari uwo muvunnyi. Ho, ho! Mama we, barinzi bavayo baraniga rubanise, abakora mu ndege bavayo, Karumena avayo ahita yegekaho. Rabe baravuna, rabe kuramenye. Ho! Ladies and gentlemen, Abagore namwe bagabo, tugiye guca ahantu. keep your seatbelts fastened. Thank you. Indege ititire, ntimugire ikibazo, bijya bibaho mu bikuku mu kirere. Hari. Ni kuvunagura mu ndege, ruri kuvunagura abantu. Indege iratitira, bagira ngo ni bimwe byo mu kirere, rurabe, bagira ngo ni turbulence, rurabe, ruri kuvunagura, rurabe. Ninde? Ninde? Mama we! Salman Khan. Banza kuramo ikoti, rurabe. Nako ntago narikuramo, ndarikuramo nyuma, rurabe. Bari muri business class, amwe bakira bicara bada. Okay. Umeze neza? Uya fayo, punch, punch, punch. Uretse wikora ku mugore, kora ku mugore, mugore yubahwe, mugore yubahwe. Iki kivayo ni abarinzi b'inyuma, arabanza arakireba. Do pop pop do, gahita rya n'ifu. Buretse, buretse, kubita sobuja, buretse do ku isuku nyinshi cyane hasi. Rebe, urabareba, we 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 we, rebe, yeah, rebe, yeah. You may now release the seat. Ubu noneho mwafungura imikandara, tunyuze mu kirere kibi turakirenze. Bisa nk'abakora mu ndege bamuzi. Saba umugore imbabazi, saba umugore imbabazi. Madamu, mbabarire. Sa. Nyakubahwa, mwakira amazi mu n'umugabo abakora mu ndege baramuzi. Shyiramo utuntu tw'utuzi, aranamusokoza. उसका पास था। Biriya wagaruraga ni ahahise he? ये present. Uyu munsi ni ahazaza he, nako ni uyu munsi ari. Trouble boy. Kariya kana ubona kari hariya. Future. Hariya niho hazaza h'uyu mugore. So Rero don't. ntukajye shaka kugarura ahahiseho umugore, umwana mwiza. Uragarura ahahiseho umugore, nimba yari ninja akaza gukizwa, abantu barahinduka. Hi! Arongera aricara, arongera arisinzirira. Mwarimu nankanguye, mama we! Aragangika. Salman Khan yaje mu kahe bakise Scandal, Scandal yo. Simwabonye filime nyinshi yanditswe iyoborwa na Ari Murugadosi. Hano hari uwo bari kwamamaza, ni umuyobozi, bari kwamamaza, Minisita Pradhan, urakarama Minisita Pradhan. Minisita Pradhan bari kumwamamaza ngo arakarama. Yaje gusuhuza abayoboke be, Minisita Pradhan. Bye bye. नहीं तो। Minisita vayo. अच्छा। Mwana wanjye. निकल रही हो क्या? Ngiye kwiga ngo papa. Prashant. Prashant, yego. Rajkot गया था ना Arjun? Arjun yagiye muri Rajkot. की कोई खबर? Hari amakuru yara? सब कुछ ठीक है sir. Yagezeyo amahoro, nta kibazo na kimwe yagize. Sane ku mutwe ni umusaza. को एक आदमी ने plane Hari umuntu wakubitiye umwana wanjye mu ndege. Wa mwana bakubitiye mu ndege ni uwa minisita. Plate रखना जरा। Mumereze indi sahani nirire. उसने ही कुछ किया होगा। Wabona hari ikintu kibi yakoze Arezi. cyatumye bamukubita. Ceceka, ceceka mada. Kandi ni mama we. Hari igihe mama abaza umwana we. Abagore hano mu Buhinde nta n'ijambo bagira we bugiye. दंगड़ मत बनाना तुम लोग। Bino mwibikomeza. मेरे बेटे को किसी ने Kuba hari umuntu wakubise umwana wanjye. Haryana encounter specialist Prakash को Mwikoherezayo umupolisi ukomeye, mwibimubwira. ढूंढ के मारने के लिए। Mushake uwo musore mu mwico wankubitiye umwana. कुछ मत करना। Nako ibyo nabyo nimubikore. पहले इंस्पेक्टर का क्या नाम? Ariko hari umwensipegiteri uba muri Hariyana, bamwita nde? Prakash, Prakash. Prakash, Prakash ariko bamwita. Mubwire umupolisi wo muri Rajkot aba ari ujyayo. Bahise bohereza ngo umupolisi ngo witwa Prakash aba ari ujya muri Rajkot, ajye kumenya ninde wakubise umwana wa minisita. Umupolisi waje uramubona ariko ku gaherena. Jai Hind. कल सुबह को एयर रूट की एक flight Mu gitondo hari indege yaparitse muri Rajkot. उसमें एक passenger था। Hari umugenzi wari wicaye ku mwanya wa gatatu, bamwita Sanjay Rajkot. मुझे उसकी फाइल दिखाओ। Munyereke amadosiye ye, munyereke amadosiye ye. Baza kuyareba. पिछले 5 साल में 40 Afite ibirego 49 yarezwe ariko atigeze ahanirwa. लेकिन Kubera iki? यार नहीं। Kubera icyo atigeze abifungirwa cyangwa ajyanwe mu rukiko? Sir वो Nyine मुश्किल है। biragoye ko hari uwamufunga cyangwa amukurikirane. तुम लोग थोड़ी सी भी मुश्किल झेल नहीं सकते? Akantu gato koroshye nk'aka ntabwo mwagakemura? मेरे साथ आओ, take you. Muri batandatu mwese muze tujyane, bajye kureba uwo mugabo kutakubita abantu ntafungwe, afite n'ibindi birego atigeze afungirwa. Dore ahantu baje kumureba, urugo rudasanzwe. He, ku kageretse inshuro nk'100. Afande niwe yarageze arikanga. He, afande yarageze arikanga aho baje kureba umuntu wakubise abantu. Dore bamusanze gafite ibirego 49. करता है। None se akora hano? We ni umukozi wa hano akaniyemera? महल ही उनका है। Oya, iyi nzu yose n'ubu buzi Raja he- nahe. Sanjay- Iki nicyo gikomangoma cya nyuma cy'ubwami bwa Rajikoti, bamwita Sanjay Rajikoti, ni umwana ukomoka ibwami. Bebe mwita Sanjay Rajikoti, urikanga mbega niwe muntu wa nyuma ukomoka ku bami, bivuze ngo niwe mwami usigaye akomoka ibwami. Kwa kundi abami baba barabaye, wumva ngo i Buganda yari kabaka, ariko ubwami bwaravuyeho hariho repubulika, ariko ugasanga nyine ntibikwiye ko hari abakomoka ku mwami. Niyo ugeze mu nzu urabibona, dore abagaragu baba bagihari. तो ये 77 साल Hashize imyaka 77 tubonye independence. Zamante. None abantu baracyizera ko ari abami. Na. Umva umupolisi ariko. Majyama. Zete Saxena byose meze sawa. Ntebe yaje kwicara hano. Sanjay ये Rajput Affan. जी की wife Uyu ni umugore wa Sanjay Rajkot. Sai Shri Rajput. Bamwita Rani Sahiba. Ntebe yaraguruka, dore madamu we, ubwo nawe ni umwamikazi. आइए inspector साहब। Murakaza neza, inspector. Already message आ चुका था ये अब Kuri polisi batubwiye ko mugiye kuza, nimwicare. Aricara umwamikazi. Rajkot को बुलाइए। Hamagara umugabo wawe Sanjay Rajkot aze hano. कि आप उन्हें arrest Tukimenya ko mushaka kumufunga, खुद उठकर police station. yahise aza kuri polisi ngo atabavuna. मुझसे मिलने? Yaraje guhura nanjye, yego. Please कुछ कीजिए ना इस बार। Kuri iyi nshuro mu muhane. तब किसी न किसी का मुंह तोड़। Kuko buri gihe na kera iyo atashye aza yakubise abantu, yabavunnye amenyo. Station में। Reka njye kuri sitasiyo njye guhura n'umugabo wawe nimba ari hari. Sir. Afande. आप हमारी Reka tugutize imodoka muri bugendemo, Safe. kuko imodoka yawe ya polisi wajemo ya pandagare sinzi ko bimeze neza. Safe. Ushobora kuvuga ngo imodoka ya pandagare ya polisi ntabwo itekanye. Ii, sinzi ko imodoka wajemo itekanye ya pandagare, mwareka tukabatiza iy'ibwami. Yarayanze kutubwira afande ngo imodoka ya polisi ntabwo itekanye, ari ishinzwe kurinda iz'abandi. Afande ageze hano, agisohoka fande ageze aha yasanze abaturage bose imodoka za polisi bazimenaguye, bazivunaguye. Uraza gufunga umwami wacu. Ho! Ni nk'umuntu uzaza gutwara Rocky. Yeah! कौन है ये लोग? Bano bantu ni bande? इस देश के Bano नागरिक ni abaturage bo muri kano gace. पुराना राजा और प्रजा के बीच का Bo baracyasangira urukundo, bakunda uno mugabo, bamufata nk'imana yabo. सारे लोग हैं यहाँ पर। Abantu hano baramukunda. नहीं आ रही। Nta nubwo basakuza. कैसे जाएंगे? Byabaye ngombwa ko babazanira imodoka y'ibwami. Dore imodoka z'ibwami nizo batije polisi ngo itahemo. Kandi hano ntabwo wajya kurega ngo imodoka ngo ya polisi ngo abantu bayishe. Aba ni abaturage kandi aribo basora n'ubundi ngo izo modoka za polisi zigurwe. Urebe afande yatashye muri lift, dore abaturage. Ageze no kuri polisi asanga polisi station bayizengurutse abaturage. Gute mushaka gufunga umwami wacu? Niwe mugabo ukomoka ibwami. Bino bintu ariko birasanzwe, ntabwo uno mugabo afite ikindi kintu bamukundira. Rebe yaje kuri polisi, umugabo yahageze tera isari. Dore ukuntu amureba, bimeze bite se harya ngo niwe ushaka kumfunga? Excuse me, sir. Afande. Prakash, Prakash. Prakash, Prakash, afande Praka. Mister Sanjay के महल में जाने से Wagombaga kubanza kubaza abayobozi bawe लेना चाहिए ना। mbere y'uko ujya mu ngoro ya Sanjay. Sensitive issue. Bino ni ibibazo biri sérieux. Minister साहब के orders पे गए थे sir. Nagiye ari minisitiri umpaye itegeko. ताकि आज भी यहाँ पे law and Ariko ntabwo nari nzi ko kugeza na n'uyu munsi चलती है। Guverinoma y'Ubuhinde ikiyobowe n'ubwami. जैसा हम किस लिए? Amategeko y'ubwami yavuyeho, twebwe tuyobowe na repubulika, ufite abayobozi, umwami nta jambo akigira. Situation control. Genda ukontora abaturage bari hanze batuze, ntibagire icyo bakora, batamwica. Umva, mutuze, mutuze, nta kintu bamutwaye. Umwami wanyu afite abafana. Political pressure में आके कभी जल्दबाजी नहीं कर Igitutu cya politike ntikigatuma uhubuka. Samjo. Jya ubanza urebe situation, utere intambwe y'ingenzi. यही निशानी है। Nicyo kuba umupolisi mwiza bisobanuye. Wowe urahubagurika ngo polisi, ngo abaminisitiri bo hejuru bagutumye. जब तक आप Itahire. नहीं, ये लोग यहाँ से Kuko bano baturage bari hanze nta kintu bakora utabanje gusohoka muri polisi. Nta hantu bajya. Ahita asohoka. Afande, nimwe mwashaka kudufunga se? Case यहाँ पे खत्म नहीं। Iki kirego ntabwo kirangiriye hano, reka ya. ये मंत्री के बेटे पे हाथ उठाने से Ese ujya utekereza ingaruka mbere y'uko uzamurira ukuboko ngo ukubite umwana wa minisitiri? दो गलतियां माफ। Iyo umuntu akoze ikosa ahubutse ndamubabarira, ariko iyo umuntu akoze ikosa yabigambiriye, yabishyizemo n'ubucakura bwinshi, ndamuvunagura. Ahita asohoka. Yakubise umwana wa minisitiri mu ndege. Bye bye, muze twigendere basore banjye, muze twigendere, mukomere mukomere. Ubu ni abakunzi be. Sinzi ikintu bamukundira, sinzi ikintu bamukundira, ariko abantu baramukunda. Siko wagira ngo tunganya igikundiro we neza. कम से कम Nari nzi ko muri bumukubite mukamwigisha isomo umugabo wanjye. आ रही हैं आप? Uri kunseke, uri kumvugiraho wiki? तुम और बुला के बच गया संजय, पर किसी Umugabo wawe yatabawe n'amabandi. Umunsi umwe nzamufata ari wenyine, atari kumwe n'amabandi ye. Icyo gihe nzamukubita mugeze ku mperuka. भी नहीं। Usibye nawe, mister भी। n'aba baminisitiri bakwishyura. आप दोनों ये बात समझ लो। Mwese mukwiye kumva ikintu kimwe, दोनों देख mukakimenya. वो मैं कभी सच नहीं होने Indoto zanyu zo kugirira nabi umugabo wanjye sinzatuma ziba impamo. Uyu ni umugore, urumva, umugore nyamugore. Ariko ho, tuvuye hariya twigarukira ko n'ibwami hahora show. Umusore wabo yakomotse ku bwami, yakomotse ku bami. Nubwo ingoma ya cyami iba yararangiye, ariko ntibikuraho ko ari wowe ukomoka kuri ba Rudahigwa na ba Kigeri n'abandi. Icyo gihe nawe nyine ubu. Yeah. Iyi sabukuru nziza y'igihe mwashakaniye, iyi sabukuru y'igihe bashakaniye. Do niwe n'umugore we. Rebe, ni umugabo n'umugore. Muri iryo joro, kumbe hakurino barakwereka hano haba hari ibirori, umuturage ni agaceberamo. क्या किया? Ese uriya mugabo yakoze iki हो गया उसके ku लिए? buryo abantu bamweretse urukundo? जमीन से Yafashe hegitari 3000 के नाम कर दी। aziha abantu batari bafite aho baba, aranabubakira amazu, abashyiriraho na panneau solaire, abubakira ibitaro bano baturage. साहब पर जान न्यों। Bano baturage baramukunda ku buryo batanga n'ubuzima bwabo. Noneho n'intwari yabo. Hero नहीं sir. Uyu ntabwo ari intwari nyakubahwa, ni umwami. अगर आपको राजा साहब तक पहुंचना है Iyo ushaka kugera kuri uriya mugabo, byasaba ko ubanza ugaca kuri aba baturage bose. Uyu mugabo ngo yafashe hegitari z'ubutaka bwe bungana n'3000, yubakira abaturage batagiraga aho barara, abubakira ibitaro, abashyiriramo amashanyarazi. Ngo aba baturage baramukunda, banamupfira. Hello. Umukozeho ntabwo wavuga ngo uri leta, leta ntiyari yarabubakiye. तो थी निकट शो और कुछ गुंडे राजा साहब। Hari abantu bari gupanga kwataka umugabo wawe. Please उनको बता दीजिए। Mumucyure kandi aca inzira atagombaga guca. Bahamagaye umugore. काम करो, यहीं पे रुको, शादी को enjoy. Mwe mugume hano munezerwe n'ubukwe. और मेरी मिसेस जा रहे हैं घर। Jye n'urukundo rwanjye turitahiye, chérie. भी आने दीजिए ना। Reka nabo baduherekeze. Enjoy, मुझ पर भरोसा नहीं? Ntabwo unyizera? Reka abarinzi banjye basigare hano. Uyu, abarinzi bawe tubajyane, tugende chérie. Abarinzi bawe banjye bareke. Yasize abarinzi bagenda wenyine kandi bamutegeye mu nzira. Hari abo yandikiye ati: "Hari ibyago, mube muri tayari." Kwandikira ndi umugore. Hari abo yandikiye ati: "Hari ibyago, mube muri tayari." कुछ तो हुआ है। Ntacyo, hari icyo nyamara gihari. Oya, ni mu kirenje cye madamu. Changing topic. None se chérie, utangiye guhindura ibyo twavugagaho? Chérie, nabonye लोग तुम्हें अलग अलग नाम से बुला nabonye abantu bakwita amazina menshi. कोई राजा Hari साहब, abakwita Raja Sab, ubwo ni umwami, hari abakwita Sanjay, अंदर साहब, क्यों? Hari n'abakwita Sikandari. Confuse. Ese we ntabwo bijya bigucanga? Totally confused. Cyane, birancanga, banyita amazina menshi. मेरी दादी जो थी Nyogokuru wanjye yakundaga ibintu by'amateka, nako sogokuru. थी और Nyogokuru. Alexander the great. Yakundaga umwami bitaga Alexander the Great, kandi bakundaga kumwita ngo ni aka Sikandari. मेरा नाम Niyo mpamvu Sikandar. nyogokuru wanjye yanyise Sikandari akurikije Alexander the Great. जो थे Naho sogokuru wanjye वो Nargis. yari umufana wa Nargis na Sunil Dutt. Uyu ubwo ngo sogokuru we yari umufana w'umugore bitaga Nargis cyangwa se Nargis n'umugabo we bitaga Sunil Dutt. Abo ni ababyeyi ba Sunil, ba Sanjay Dutt. Bari abasitari bombi. Mama yari umukinnyi wa filime, niwe wavumbuye ibintu buriya byo gukina amafilime mu Buhinde. Mama wa Sanjay Dutt bamwitaga Nargis, noneho papa we akitwa Sunil Dutt. Uyu nawe aravuga ati: "Sogokuru wanjye nawe yakuze afana Nargis ndetse anafana umugabo we Sunil Dutt." साहब के बड़े फैन थे after Mother India. Nyuma ya filime yitwa Mother India rero Nargis yakinnye, Nargis ubwo bari kuvuga ni mama wa Sanjay Dutt, उनका बच्चा पैदा हुआ संजय। Baje kubyara umwana bamwita Sanjay. Ubwo ni Sanjay Dutt ari kuvuga. So he told my father that Nibyo byatumye rero अपने बच्चे sogokuru wanjye avuga ati natwe umwana wacu tugomba kumwita Sanjay, tugendeye kuri ba babyeyi nafanaga babyaye umwana witwa Sanjay Dutt. Nuko rero naje kwitwa Sanjay, ni sogokuru warinyise kubera gufana izo filime. Father के एक friend हुआ करते Inshuti ya papa nayo wakoranaga natwe Tafadhal बच्चा twitaga ngo ni Darpan. बच्चा का एक speech defect Yari afite uburyo yavugagamo नाक से बोलते थे akavuga avugira mu mazuru, बुबड़ा चाचा करके बुलाते abantu bakamwita ngo ni Bobda. तो वो बोलते थे मेरा राजा बेटा Yajyaga ahamagara ngo Rajabita, Rajabita, अरे राजा बेटा तू anyita Rajabita, मस्ती नहीं ngo amata yawe Rajabita. राजा बेटा तेरे को ये Uyaboherereza location y'aho bari kubera kunyita Raja, Raja, Raja. मेरा नाम Nibwo baje gutangira Jabara. kujya banyita ngo ni Raja kubera uwo mukozi wakoraga mu rugo. जब मेरे father Papa wanjye rero amaze gupfa, तब प्रजा ने मुझे abantu, राजा abaturage batangira kujya banyita ngo ndi umwami, ndi umwami nyine, babinyita gutya, ariko mu by'ukuri ntabwo ari umwami, title ni title nyine. Sanjay हाँ Njye nkunda kukwita Sanjay, nkunda Sanjay. I like you Nanjye ndagukunda very much. cyane cyane. Ni umugore we, umugore yaramana ari kwandikira, bahaye na location y'aho bari kujya. Urananiwe? Go to sleep. Isinzirire, Open video. ndagukangura nitugera mu rugo, urukundo. Okay. Yaje guparika hano. Kumbe mu nzira atarajya kure hari abaturutse inyuma ye. Rebe filime. Ava mu modoka atuje, atikangurira umugore. Uyu yakomeje kwandika ati mugire vuba vuba, mugire vuba vuba, byakomeye. Urebe avayo, ceceke, tubikore gahoro, madamu wanjye araryamye, mutankangurira urukundo, mukora ibyo mukora gake. Ngaho nimuveyo mbereke, ngaho nimuveyo kuranyuno go nimwe yo tankangwa ngurira umugore. Umugore ari kureba, umugore ari kureba umugabo we, umugabo afata inyundo nimwe. Rebe, go jyajyajye ku nyundo ye n'ubu. Umugore arareba mu modoka, ahita arya vigo, ahita arya vigo ku modoka imbere. Bagabo bavayo, bavayo, rebe go go pop pop go go mama we, akahita arya n'ifoto. Uramubona ariko kirika akaguru ku kandi ni umwami, nta mwami umubagurika, ariko ni njye waro yo kubisa abagabo yihuse cyane. Umugore areba, mbega umugabo ukubita abagabo. Bakura y'imbunda, bakura y'imbunda, bamurase. Reba umugore arareba, bamutunze imbunda, barikanze inyuma, barinzi be baje n'abaturage bafite imbunda. Umugore yari yakomeje kugenda yandikira abantu ngo mubanguke, abaha location. Hari abantu umugore yakomeje kugenda abwira ngo mube hafi, mujye mundindira umugabo. Uyu mugabo ahora avuga, nako uyu mugore ahora avuga ngo umugabo wanjye ngomba kumurinda, icyo muzamutwara. Yaje hano. Sanjay. Sanjay, Sanjay. You scared me. Urankanze. कब आई? Sanjay याद है वो painting? Sanjay, uribuka cya gishushanyo nari ndi gushushanya? Attic वाली? Cya kindi kimanitse hejuru ya वो 2 महीने से बना Maze amezi 2 hari igishushanyo ndi gushushanya, nakirangije. Ni umugore, umugabo abahuze. Nkizane urebe? Yego, genda ukizane. Ni umugore, umugabo waba ari bize shawo. Madamu aza kukizana. Sanjay को painting दिखाने Ngiye kwereka Sanjay igishushanyo maze amezi 2 nshushanya. Igeze hano abura umugabo, w'umugabo yagiye n'akamashini yagataye. Ngeze hano. Asanga umugabo ari gutanga amabwiriza, aganira n'abakozi: mugomba kubigenza uku, abereka imisozi icyo bagomba kuyikorera. Urumva, mugomba kugira gutya, tukagira bataragera. None ariya mafaranga, madamu nawe aba akeneye za attention zabo, ngo nizo muganga yabandikiye bo mu Buhinde, zikatama attention. Nimba bayikoresha iki? क्या हुआ? Bigenze bite? Painting नहीं दिखाई? Wabonye uko umwereka igishushanyo? He just got too busy. Oya, arahuze cyane. आप उन्हीं के लिए जीती हैं। Ubereyeho we. देखने का भी समय नहीं है। Ariko we ntabwo ajya abona igihe cyo kukureba. मैं किस्मत वाली हूँ कि मुझे Genda, umunyamahirwe kuba mfite umugabo nk'uyu. जिस इंसान को शादी ही नहीं करनी थी, Ni umugabo twahuye atifuza gukora ubukwe, yumva ko ari igisebo. एक पल में शादी करने। Ariko umunsi mpura nawe akambona, हमारी उम्र में फर्क जरूर yahise afata icyemezo cyo gushakana nanjye. कुछ में Tumeze kimwe, dutekereza kimwe. उन्होंने मुझे सब कुछ दिया, Yampaye ibintu byose, बस एक चीज के अलावा। Ikintu kimwe cyonyine nicyo atarampa, igihe cye ntabwo ajya akimpa. Ibindi byose yarabimpaye. Umva abandi bagore, ariko kumbe hano mu gipangu cye mu gitondo abyuka atoza abashawuri n'amacumu, bayagira gutya: mwabana mwe, mwebe twebwe cyangwa bo. Afite abantu abyuka atoza, yitoreje, yishingiye Shaolin Temple. Ejo ni tariki 8 z'ukwa 12. Yego, uyu munsi ni tariki 7. कल वो दिन है जब आप Ejo ni umunsi wahuriyeho n'umugore wawe Rani Sahiba. इसलिए आपको ऐसा लगा कि मुझे याद नहीं हो। Urakeka nakwibagirwa itariki nk'iyo? आपको सब कुछ याद रहता है। Ndabizi wibuka ibintu byose. बस ये नहीं याद। Ariko iki ntabwo wakibukaga. You're right. Uravuga ukuri. याद नहीं था। Kuko naribagiwe. कुछ special करते हैं। Reka ejo tuzamukorera ikintu kidasanzwe, bebe. Can you tell me where we going? Wambwira aho tugiye? Ni surprise, yaje gufata umugore we ngo arahamujyanye. Wibuke ngo ni umunsi w'itariki y'umunsi wa mbere bahuriyeho we n'umugore we, nayo mujye muyiserebura. Ariko hari abo iyo tariki igera akicuza, akavuga ati: kuki iyi tariki yabayeho ngahura na ririya shyano koko? Njya mbumva mu kabari abagabo bitotomba: njyewe nagiye kwinywera ka Skol malt gake gake, njyewe se ibindi bintu by'ibiyoga by'ibisukano wambonana ni ka Skol malt. Nawe ntuzajya usohoka uri kumwe n'abantu bawe, mujye munywa ka Skol. Turi umugabo ahantu yazanye umugore we, nasohokanye chérie we, hari ibyo bahise bahacana, hari ibyo bahacanye. Kumbe ni za drone ziri kwaka amabara, bazizamura mu kirere. Kumwe nawe mba numva ndi byose. Hey dad, social media पे happy birthday Arjun top पर trend कर रहा है। Umva papa, uzi ko ndi hit kubera nagize isabukuru? Cya kigo yakubitiye imodoka bitari Junior, yagikubitiye nako mu ndege. Ibihumbi n'ibihumbi biraza gukurikira ejo, miliyoni zagukurikira. Arebye hano abantu, ni wa mwana yakubitiye mu ndege, ni umwana wa minisitiri, bamwita June. Yamukubise kubera ashaka guhohotera umugore. Barebye hano ku matelefone yabo baje muri anniversaire ye. We n'ibiki bijya mbere? Minisitiri akura telefone yo, minisitiri uyoboye hano. Minisitiri arebye abona ni videwo yarebwe n'amamiliyoni ya cya kigoryi bari kugikubitira mu ndege, icyana cye cyenda guhohotera umugore, kiri gukora umugore ku birenge. Baza umuntu w'umugabo ukora umugore ku birenge mu Buhinde, kirazira. None atari mama wawe, iyi video ntabwo twayisiba, yamaze kugera ahantu hose, bindangiriyeho. Nta muntu uzongera kuntinya, nta muntu uzongera kuntinya. बीच road पर फेंक। Turaza gupostinga uwagukubise, tumuca umutwe, hanyuma urebe. यह डर पहले से भी ज्यादा Abantu bose bazarushaho kugutinya no kurusha mbere. Ngo baraza gupostinga bari guca umutwe wamukubitiye mu ndege. Ya video bari kumukubitira mu ndege yageze hanze, ni igisebo. Baramukubise, aramubwira ati: kora umugore washaka gukubita ku birenge. Hariya kiba ari icyubahiro kitabaho mu Buhinde, ntibajya babikora. Kumva umugore yaje hano kwisuzuma, asanga aratwite, bamuteye inda n'umugabo we Sanjay. Sanjay aba yiryamiye, gakunda umugore we, ngo ntacyo atamuhaye, ariko yamwimye igihe, nta gihe nawe aba afite kubera akazi kenshi abamo. Ni nk'umukobwa uzansaba igihe, azaba nsekeje. Naguha ibintu byose ariko sinaguha igihe. Ndagifite se? Njye ngende gusavinga abanyarwanda amamiliyoni amagana, kubonera isadunda umwana hakurino. क्या हुआ रमेश? Byagenze gutera menshi? बहुत बड़ी गलती हो गई। Nakoze ikosa rikomeye. बताओ क्या गलती हुई। Byagenze bite? पिछले हफ्ते एक आदमी हमारे खदान पे Hari umuntu wadusuye aho dukoreye icyumweru gishize, aho ducukura amabuye, और उसे atubwira ko akeneye ibiro 50 by'ibiturika. Bafite ibirombe nyine, ibirombe bacukurisha ibiturika. पे दिए और Yatwishyuye लालच में मैंने उस miliyoni kubera umururumbo w'amafaranga, Punjab में जो एक second. Muhereza ibiturika. None ibyo biturika, buretse gato. जो पंजाब में terrorist attack हुआ है, Igitero cy'ibyebe giherutse kuba Punjab, bakoresheje ibyo bisasu wagurishije. उसको बारूद बेचा है। Uwamugurishije ibiturika. तुम्हें तुम्हें पता था कि वो terrorist है? Wari ubizi ko ari ikihebe? अच्छा साहब, अगर मुझे Oya Raja Saab, uranyishyura sheke या cash? cyangwa cash? CCTV. Reba hariya kuri kamera, reba kuri kamera. उसमें आपकी रकम है। Ariya ni amafaranga yawe nkuzaniye. अपने आदमियों से कह दो कि जाइए। Bwira abasore bawe bajye kuyareba. दो container है, check. We, murebe kontineri ebyiri ziparitse hanze sha, murebe ikirimo. Umugabo azana amafaranga muri kontineri. तो बहुत सारे पैसे हैं। Kontineri yuzuye amafaranga. अब अगर ये पैसा लेकर मैं तुम्हें यहीं पे खत्म Amafaranga yawe nyariye se na deal twumvikanye nkagutenguha? Business करने आया हूँ। Ndi hano gukora bizinesi, nkuzaniye amafaranga. फायदे में रहोगे Kiraho ugarukira wunguke. या शमश Bitise uraza gupfa upfane kwicuza. Urabona hakurya iriya kuri kamera? एक बे Kabiri, gatatu, थोड़ी देर। Rimwe, turitsa. Gasani niba ku mugabo arimo baturitse uruhande rumwe, afitemo na club itacaho. Column था, बैठ जाओ। Ririya ni agace gato baturikije gusa katagira icyo gatwara. Bazana amadosiye asinye ko batazongera kumena imyanda, abakubiye kabiri bashaka kandi bajya kugura, abaturage bahumeka umwuka muzima, kuko aho hantu hatuye umwana ufite ibihaha by'umugore we akomeje guhumeka umwuka mubi n'ubundi yapfa. Haba n'abandi bantu bicwa buri munsi no guhumeka umwuka mubi. Bidatinze muri iryo joro butaranacya, ahantu baje kuhakorera ntorotsiye imyanda baza Yeah. नमस्ते sir. Mwaramutse, mwaramutse. Yaje kureba wa mugore. का से order मिला है और Umva, hari order yaturutse muri Amerika. Order- Batwohereje avance तो जिन ya miliyoni 40. थी उन्हें साथ लगा Nahise nzana abagore bose bo muri karitsiye bakeneye akazi kugira ngo dutegure icyaha cyo kurya, niwe wabarangiye isoko. Kirayi pe- Nidukomeza kubona komande nk'izi ngizi, मानेंगे कि नहीं? sinzi neza ko muzehe azatwemerera noneho ko twagura tugafata uruganda runini. Muzehe yavuze ko nta mukazana ugomba kujya gukorera hanze, nta mugore ujya gukorera mu gasozi, ko nimba ari n'abakora bagomba gukorera mu rugo iyo batavuye abagore, nta mugore ngo wagiye gukorera mu hakurya iyo. हमारी पूरी community है यहाँ पे। Communauté yose y'abagore iri inaha. Respect. Abagore bose baranyubaha n'abantu bose baranyubaha, nta muntu n'umwe ngiye unyanga. Nabahaye ahantu bakorera, abana baratashye. बच्चों, मामा के पैर छुओ। Uyu musaza yatumye abagore batajya gukora, haravuga ngo mujye muza mukorere mu gikari cyanjye. Kumbe wazi ko ngo ubwo yabafashije, kumbe yabaniganye ijambo. Yatumye igitsina gore kidasohoka ngo kijye kwagura ubucuruzi bwacyo, ariko ubwo azi ko ngo bamwubaha, kumbe ni ukumutinya cyane, nta n'umwe umukunda. We akakomeza yigamba ngo abantu bose barankunda, ndarenze. किस पर गए हो आप? Ese mwabana mwe mwakurikije nde? Papa wacu. में से आपको Ari papa wanyu na mama wanyu, mukunda nde cyane? लगता है? Mummy. Dukunda mama. और उसके बाद? Nyuma ya mama wanyu se mugakunda nde? Nyogokuru. Muze yumva abana ntabwo bamukunda. Muze yirirwaga avuga ngo abantu bose baramukunda, kumbe yazitiye igitsina gore cyo muri karitsiye yose no mu kazano. Yatumye batajya kwagura ubucuruzi bwabo ngo bajye bakorera mu gikari cye, kandi bakagombye kuba bafite uruganda runini, banakunzwe, banacuruza cyane. उसके बाद? Nyuma se ya nyogokuru wanyu mukunda nde? Bita. Muvuge sogokuru wanyu ko mumukunda. Oya aunty, maze sogokuru ntabwo tumukunda, twikundira uno musore uduhagaze imbere, uncle niwe horata. उसके बाद तो कोई बचा ही नहीं। Nta wundi muntu mukunda? Dukunda uyu mu oncle we, turamukunda. Muze nta muntu umukunda. Kuki twabeshya? Sogokuru ntabwo tumukunda. जल्दी, time to fresh. Abana babwije umusaza ukuri wajyaga avuga ngo abantu bose baramukunda. Umva rero nkubwire muze, nimba wari uzi ko abantu bagukunda, ऐसा क्या गड़बड़ कर दिया? Ese ni ikihe kibazo nakoze? मेरे बारे में ऐसा N'abana batonya ntabwo bankunda. उनकी N'ukuntu ibintu byose mbikora ku bwabo. नहीं sir. Oya, wapi. जो परिवार के साथ Iyo ugerageje kugira ngo famille uyishyireho cyane, uyikumire, में परिवार uba uzi ngo uri kuyirinda, हार जा। ariko uba uri kuyikuraho. उम्र में बहुत छोटे Urabona ndacyari muto kuri wewe. मैं पर आया हूँ। Nta nubwo tuziranye. बहुत कड़वी बातें कर रहा हूँ। Nakubwiye amagambo atari meza. पत्नी को तो मुझे धक्के मार के निकाल देना। Iyo umugore wawe aza kuba agukunda, n'amagambo mabi nakubwiye ntabwo yari kuzongera kwemera ko ngaruka mu rugo rwanyu. Ariko ibaze ko nakubwiye amagambo mabi y'agasuzuguro, umugore wawe akaba akima ikazi wawe, ni ikikwereka ko nawe atagukunda, atishimira ibyo ukora. He! Yarabitekereje, kumbe n'umugore wanjye ntabwo yishimira ibyo nkora. Abona umugore kuko ari kurira, ati n'umugore wawe ntabwo akunda ibyo ukora, nuko aba yacecetse. Nimba agiha ikaze abantu tukubwira nabi. बदल जाओ sir. Genda uhinduke muze. Sir. Ibyo wibwira ngo abantu baragukunda, wirirwa ubazitira ngo uri kubarindira umutekano, ukabazitira ngo nta mugore kora ibi, ukazitira igitsina gore ngo nibwo bakubaha bagukunda. Muzehe bamubwiye amagambo arumwe, yahise azana impapuro zose. Abizi mumbwije ukuri. ये इस घर के papers हैं। Izi ni impapuro z'inzu. इस पर loan लो। Mugende mugwatirize izi mpapuro z'iyi nzu yanjye, mufate inguzanyo, mujye hanze iyo mu gasozi nk'abagore namwe, mujye kwiteza imbere, mujye ku isoko ry'umurimo, mwagure ubucuruzi bwanyu, mujye aho mushaka hose, nta kongera kubazitira, mukora icyo mushaka. Umugore rega mumureka yisanzure. Ubu noneho ubaye umugabo nyamugabo muzehe, gutuzitira abagore ngo ntibagakore n'ubwenge bafite. हौसला जद्दोजहद करके। Morale yanyu yari iri hasi, ariko mwakoze akazi neza. बड़ा हौसला। None ubwo mubonye morale mushyigikiwe, शुरुआत है। reka mutangire bushya, पुरानी सोच का खात्मा। ndetse n'imyumvire ishaje y'abagabo nk'aba tuyice. वड़म वड़म पर लिखा है खाने वाले का नाम। Biriya biporezo mukora mugacuruza दम पर लिखा है bizabageza kure, आगे बढ़ने वाले का नाम। ndetse bigiye kubacanira ikibatsi cy'umuriro. Abagore bahawe ijambo. Urakoze muzehe. Asha, urakoze kunkangura, nari nzi ko ngo banyemera hapi yo ahita acaho. Byose bari kubikorera uriya mugore wambaye amaso y'umugore we. We got it sir. Twabibonye. Kapil की ex girlfriend है Nisha. Nisha Kapil और Sanjay की wahoze ari chérie we. Nisha को मिला है। Twabonye uwo yahaye umutima. AB negative है जो कि Umugore yari afite amaraso y'ubwoko bwa AB negative. Mumbai भेजे गए थे। Twamenye ko ingingo ze zose bazitanze group के patients को जो organ muri Mumbai. हैं उनमें से Dharavi का Umwe mu bantu bahawe ibihaha ni Amal. और Hari abahawe Vaidehi umutima, Vaidehi yahawe amaso, bose barabavuga. Iyi niyo nkuru nari ntegereje. Ex राजा को real राजा Reka nereke uwahoze ari umwami ko ये दिखाता हूँ। imbaraga za nyazo z'umwami ari twe tuzifite. छोटा बच्चा हो Yaba umwana, yaba umugore, yaba umuntu ukuze, तीनों को bose mu bice bapfa kuba bambaye ingingo z'uwahoze ari umugore we. किए। Iyi moto ni iyande? Ni iy'uyu. मैं इसी Barakwereka umugore चला गया और wa Vaidehi. Vaidehi ni wa wundi wambaye amaso. Umugabo we yageze hano kuri polisi, abona umuntu wirirwa mu rugo avuga ngo ni umuganga amanitse kuri polisi nk'icyihebe, amanitse kuri polisi nk'icyihebe. Yahise aza mu rugo. Umva, umva, wa muntu wirirwa uza hano kutuganiriza biturangiriyeho, biturangiriyeho. Dore umugabo we, biturangiriyeho. गाय साहब। क्यों चला रहे हो? Kuki usakuza? चल हमें पहुंच। Biturangiriyeho twese. Reba hano. ये तो वो आंखों का doctor है। Uyu ni wa muganga w'amaso yabeshye ko ari umuganga w'amaso. Ntabwo ari umuganga w'amaso. नहीं है ये। Ntabwo ari umuganga, ni icyihebe papa. ये आदमी Ni icyihebe we n'abagenzi be. Bomb blast में इसका हाथ है। Rya turika ryabaye muri Punjabu niwe wari uriri inyuma. Ni umugabo wirirwaga uza kubafasha, akababa hafi. Barabwiye ngo ni icyihebe. Ntiyigeze ababwira ko ari we wabahaye amaso, yarabibahishe. We yababeshye ko ari umuganga, akomeza abafasha, ntiyigeze ababwira ukuri ngo amaso mwambaye n'ay'umugore wanjye uya. को उसी वक्त hospital में admit कीजिए आप। Nabwiye ko Kamari mujyana kwa muganga, kuki mutabikoze? उसे लगता Uriya mwana yafunze umutwe. बाप हो और वो आप Uriya mwana akomeza avuga kuri papa we ngo arashaka guhura nawe, ngo yarabivumbuye kuri papa we. हम सबको tension में डाल के तू relax लेटा हुआ है यहाँ। Wa mwana we, uriryamiye uratuje, ugatuma abantu bose bahangayika. Kirwaje. इतना tension ले रहे हो हाँ? Hospital चले जा। Jya kwa muganga. Tension खत्म। मैंने आगे Nibwo stress ziri bushire zanjye. मना कर दिया था। Nkuko nakubwiye ngo sinarya njyenyine. करना ही है तो सबको admit Nimba ushaka ko njya kwa muganga bakamvura, ntabwo najya kwivuza njyenyine. Karirwaza, ntewe ishema nawe wa mwana we. काश ये बात मैंने बोली होती। Ibi bintu nakabaye ari njye ubikubwiye, none niwowe ubimbwiye. कितने patients हैं? Mufite abarwayi bangana iki? 6000 patient. Dufite abarwayi 6000. Hospitals कितने हैं? Hano mufite amavuriro angahe? 20-25 Dufite amavuriro 25. हजार patients को हम treat Abarwayi 6000 ntabwo bakwirwa muri ayo mavuriro. जहाँ से हम Madamu, aho nturuka, usibye n'abarwayi 6000 n'abarwayi 60,000, ubakubye 6000 bose ni abavura. Umugabo aturuka nk'umwami waho, yaragiye yubaka amavuriro. Humeka utuje mwana wanjye. Akana gasabiye uno mugabo abantu bose ngo bajye kuvurwa barwaye muri ibi bice, barwaye ibihaha, barwaye imihumekere, kubera kuba muri karitsiye yari mbi hari abarwayi benshi, ibihaha byarangiritse, abatameze neza. Abarwayi 6000 yaravuze ngo mubapakire bose mubajyane aho nkomoka, karitsiye nkomokamo narayubatse neza, n'abarwayi 100,000 nabavuza. Ibyananiye leta gukora, kubakira abantu ibitaro, we abikora ari umwe mu mafaranga ye, kandi akabihera abaturage ubuntu, akishyura n'abaganga. Yagufatiye abarwayi abohereza mu bitaro hirya no hino. लो आ गया कमीना। Dore cya kigoryi kijana ya jana, uyu ni uwahoze akundana na wa mukobwa bahaye umutima. Nishamanuka hasi. Cicika, cicika, cicika. क्या uncle? Oncle, byagenze bite? Emergency थी। Ni icyihutirwa ko umpamagaye? था आपका कॉल तभी आया। डॉक्टर संजय कहाँ है? Sanjay ari he? Muganga Sanjay ari he? अरे वो डॉक्टर वॉक्टर Uriya ntabwo ari umuganga, uri ikigoryi. वो एक आतंकवादी। Uriya ni ikihebe. Umukobwa zana. Please don't shout. I'm so sorry. Mbabarire chérie, ninde wagukubise? Uyu mukobwa niwe wundi ufite umutima w'umugore wacu cyangwa se w'umugore w'umwami, ku buryo hari umuhungu ngo wamuteye depression akunda, ntazi ko uwo muhungu yifitiye n'ubukwe, ku buryo ngo amenye ko uwo muhungu afite ubukwe n'umutima wahita umuvamo nyine, wa mutima ugasanga uranahagaze. मिलने आया है। अच्छा आपने इनको कपिल को भगा Gute mwagiye gutera ubwoba Kapiri? Gute mwagiye kumukubita? तुम हो Ukeka kuri igiki life में क्यों ku buryo wivanga mu buzima bwanjye? ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं नहीं। Uyu muhungu ntabwo ari umuntu mwiza ukunda wowe se. मेरे बॉयफ्रेंड को Wowe wagiye kunkubitira chéri. Umukobwa wari kwita chéri we ni akadepression afite, ntazi ko uwo muntu yifitiye n'ubukwe. जानो। That's enough, Disha. Wowe kujya gukubita chéri wanjye, wumva uri umuntu mwiza? सच हमारी आंखों के सामने आ गया। संजय और उसकी सब चीजें हमने घर से Ibintu byose bifite aho bihuriye na Sanjay tubyikureho. इतना भी मिल जाता ना। Polisi imenye ko ari aho duhuriye n'uriya musore, hari n'inama yatugiriye cyangwa hari icyo yadufashije, twese twafunga. तुम्हें पता है ये क्यों आए? तुम्हें ये Uriya mugabo wita chéri wawe uzi uwo ari we, ntabwo agukunda. वो Ntabwo mbyitayeho nimba atanankunda, ngewe icy'ingenzi ni uko mukunda. Alpha and alpha मतलब Njyewe chéri wanjye ni ba basore barakaye, bamwe b'abagabo nyabagabo barakaye, kubera ajya amukubita nyine, ngo niko abagabo nyabagabo ngo buriya ngo bakagombye kuba bameze. Understand बेटा। अरे कुछ भी बोले जा रही हो। Uravuga ubugoryi wa mukobwa we. जिसको आप लोग सारे मुजरिम Uriya mugabo mutekereza ko ari umugizi wa nabi cyangwa ari ikihebe, आप लोग जानते भी हैं कौन है? Ubundi muzi uwo ari we? Rajkot का राजा है वो। Uriya ni umwami wo muri Rajikoti, dore nguyu. Sanjay Raj Bamwita Sanjay Rajikoti, barikanga. Hindustan के Zahabu z'Ubuhinde 25% zose ni izi. परिवारों को Imiryango ibihumbi nk'iyi yanyu yose yayitunga ubuziraherezo. देख रहे हो Mwindeba gutyo. है ना सबके पास? Mwese mufite telefone, mujye kuri Google mwandikemo izina rye, muramenya The uwo ari we. undisputed king of Uriya niwe mwami utarigeze utsindwa. Rajkot. Bagiye baramubona, ni umwami. Murebe inkuru zamwanditsweho zose, nizo gufasha abantu no guhindura ubuzima. थे हमारे साथ Bivuze ngo wabanye natwe kuva ku bitaro, kuva ku bitaro yabanye nabo, niwe wavuje n'umukobwa. से लड़ रहे हो। Warwanyije abantu bose kubera njye. Ni kenshi yajyaga arwanya abantu kubera wamurinda. क्यों? Kubera icyo wambaye hafi ubundi? अंदर जो दिल है Kubera ko umutima bagushyizemo wahoze ari uwa Rani Shahiba. Rani Shahiba, barikanga. Rani Shahiba. Lady ने तुम्हें ये आंखें donate Umugore waguhaye amaso, ntugire ngo nundi, Sanjay की wife yari umugore wa Sanjay. Sai Shri है। Bamwitaga Rani Sayishiri, niwe waguhaye amaso ye. Barumiwe, umukobwa nawe arumiwe, amenye ko umutima yambaye ari uwahoze ari umugore we. Mbabarire, mbabarire. आज से आपके Guhera uyu munsi wife का हार्ट हमेशा umutima w'umugore wawe nzawurinda, sinzigera ngo utenguha. इन आंखों के आंसू पहुंचने Yaje hano aje kubafasha, तो का भला करके चला गया। Birangira afashije n'aba bagore bose. तू फिक्र मत कर कमर। Ntugire ikibazo Kamari. Dubai से डॉक्टर बुलाया। Bahamagaye umuganga kuva Dubayi kugira ngo aze akuvure, ni kakana. आपके वजह से ही तो हो रहा है Ibi ना। byose biri kuba kubera papa wanjye. अगर वो मुझे कचरे में नहीं Yaza kuba ataranaye mu kimoteri nyiri umwana, ntabwo nakabaye ndwaye kino cyorezo मुझे फिर से छोड़कर cy'ibihaha. Qamar. Kamari, गुस्से में ntugire kuvuga amagambo y'umujinya. Kano kana karagiye kishyiramo ko Sanjay umwami wacu ngo ari papa wako. मैं नहीं चाहता कि तुम्हें उनके बारे में कोई Singira ngo ugire ibitekerezo bibi kuri uriya mugabo. तुम अपना पिता समझते Uriya mugabo utekereza ko ari papa wawe wagutaye ari umwana महाराजा है। ni umwami wa Rajikoti. Treatment इसलिए चल रही Impamvu uri kuvurwa lung transplant में तुम्हें ni ukubera ko ibihaha baherutse kukubaga bakagushyiramo byahoze ari iby'umugore we wapfuye, niyo mpamvu ari kukwitaho. Kana karikanze, dore na wa mukobwa wambaye umutima yaje hano kwa muganga. Yo, yaje kwa muganga. क्या बिड़ू? Byagenze bite G? रो रहा है? Uri kurira se nigga? का क्या सब एकदम चक Wisarama nigga, uraza kurwara. समझा इस Hagira umuvugisha. होने का नहीं हंसने का। Sinshaka arira, nashakaga akaseka. क्या? Kana kamenye ko suit नहीं करती। Icyo kirimi navugaga cy'ibirara ni uko nakikumvanye, ubundi ngiye si ibintu byanjye. Nikabwira akana yari ari kuvuga nk'ibirara, nk'amaniga nyine, kuko ariko kari akana kavuga k'imihanda. तू फिक्र मत कर। Ntugire ikibazo, papa wawe ndi hano. Kano kana karagiye kibeshya kari papa we, nawe akomeza kubikemerera, n'ubu kamenya ukuri aracyari ukabwira ati papa wawe ndi hano, humura. ठीक हो जाएगा। Ibintu byose biraza kumera sawa. मैं तुझे कुछ होने नहीं दूंगा। Ntabwo ndi buze gutuma hari ikikubaho, katurore. Doctor साहब। Muganga. Sir. Nyakubahwa. Mwana. Umwana unyita nyakubahwa, yanyitaga papa, ngo naramutaye akiri muto. We, mwanteje umwana, mwabigoryi mwe. Eh? Sorry साहब। Umbabarire nyakubahwa। वो मैंने आपको अपना बाप Nari naratekereje kuri papa wanjye wantaye nkiri uruhinja। आपकी बीवी के lungs None nabimenye ko nambaye ibihaha by'uwahoze ari umugore wawe। कमर। Kamari। ये मेरे पत्नी के lungs थे। Ibyo byahoze ari ibihaha by'uwari umugore wanjye। जिसने तुझे दिए हैं। Ibyo bihaha yarabiguhaye। कि तू जिंदा रहे। Kugira ngo ubashe kubaho। सब मैं तेरे लिए कर Ibi byose rero ndi kubigukorera। पता है क्यों? Uzi impamvu? मैं चाहता हूँ कि हम दोनों mount Everest Kubera ko nshaka kwigira ku musozi wa Everest। Altitude में mountain Nkajyana nawe tukajya kurira, tukumva umusozi hejuru ukuntu biba bimeze। जो थका Nitugerayo ngiye nawe, ndashaka ko tuzahumeka twahagira nyine. Rero uba uhumeka, kuko ndashaka kuzakuzamura umusozi ukagerayo wahagiye nyine, ukumva ukuntu bimera no kwahagira, nkakujyana koga munsi y'inyanja। खूबसूरत खूबसूरत। Ugahumeka nyine, ibihaha byawe bigakora neza। पानी में। Ndagira ngo ubanze uvurwe ukire, nzagutembereza aho hose, tujye koga munsi y'inyanja, ujye uhaga ibipirizo, uhaga ibipirizo ufite ibihaha bikora neza, twurire umusozi wahagire. Ibyo byose niyo mpamvu ndi kugufasha। उसे छोड़। Ibipirizo ubihaga ukabireka bikaguruka। देख। Reba। तेरा कोई नहीं है। Nta famille ufite। और मेरा भी कोई नहीं। Kandi nanjye nta famille mfite। तू मुझे बाप बोलता है। Kuba umfata nka papa wawe। तो आज से Guhera uyu munsi मैं तुझे अपना बेटा ngiye kugufata nk'umuhungu wanjye, kuko wanyise papa, nawe ngiye kukwita umuhungu wanjye. Ntabwo nzigera numa hari ikikubaho। Kana kararize। राजा साहब, डॉक्टर की फ्लाइट 20 मिनट में लैंड कर जाएगी। Yo, kumbe aho ba baturage bari hamwe, imyanda hose yayikuye, baje kubahigira, baje kubamuhigira hebe। कहाँ जाए? Baje kubamuhigira। Indira। Rebe। वहाँ हमें बचाने के Tujye ku bitaro bya Indira। Sanjay होंगे। Sanjay yari ashobora kuba yadutabara. Bari guhiga ba bantu bose bafite ingingo z'uriya mugore, batangiye guhunga। दादा। Nyakubahwa। यहाँ कचरा है और ना ही Hamwe bamena imyanda, nta muntu uriyo, babana ntibariyo। से मतलब नहीं। Nta kintu na kimwe nitayeho। Kumar कहाँ है? Kamara ari hehe? आशा, ये क्या कर रही हो? Asha, uri mu biki? Book live पर stream कर Ndi gushyira ndi live kuri Facebook kugira ngo abantu babone ibiri kubera hano। एक राजा Uyu mwanya ni uw'amateka। क्या कुछ कर रहा है। Bamenye ibyo umwami ari gukorera umugore we। सुनो। Generation yacu ikwiye kubimenya। मैंने कहा था ना दीदी के। Muribuka mbabwira iby'umuvandimwe wanjye Nisha. bita Nisha? Heart transplant. Bamubaze umutima, bamushyiramo undi mutima। In Saishree's heart. Umutima umurimo ni uw'umwamikazi Sayishiri। True love अभी इस दुनिया में Urukundo rwa nyarwo muri iyi si ruracyabaho। Live stream में दिखाई। Tugiye kubereka Kamal. ibiri kubera hano। वो किस हद तक गुस्से। Umwami yaje no kwita noneho ku kana bita Kamari. Muraza gukomeza mugenda mubibona kuri live kuri Facebook। Sir को फोन देना। Hereza phone umukire bamuha phone। Nisha का फोन इस वक्त Phone ya Nisha bashyizemo umutima, tuyibonye mu bitaro bita Indira, ndetse ari live। राजा साहब, hospital staff ने किसी को भेज दिया है डॉक्टर को airport. Ibitaro byohereje abantu bajya kuzana umuganga uza kuvura kano kana. Reka tujye kuzana umuganga, reka tujyane, reka tujyane. Bagiye kuzana umuganga uvuye Dubai uje kuvura kariya kana ibihaha gusa kugira ngo bimere neza. Si buri uko bakubaze bakagushyiramo ibihaha ओ वहीं जा। ngo birahita bimera neza, nta kindi kibazo byagira। Prince और वो राजा भी उधर ही है। सबको खत्म कर दो। Umwami ngo wita umwami ari kumwe n'aba bantu bafite ingingo ku bitaro. Mugereyo mu bice, polisi ndayibuza, nta polisi iri buhagere. Wa minisita, mugereye mu bice, nta polisi iri buhagere gutabara. Amabandi yahise yinjira Indira Hospital. Ku kijyanye n'igikorwa remezo ariko baracyari hasi, urabona ivumbi imbere y'ibitaro. Rebe। जल्दी गेट बंद करो, किसी को भी अंदर आने मत देना। Mufunge amarembo, ntihatume hari umuntu n'umwe winjira. Bahita bafunga amarembo, bafunga amarembo, barinde umutekano. Kumbe rebe, amabandi yabakurikiye. Baravuze ngo aze abice, ngo nta muntu n'umwe uri buze kuza gutabara. राजा साहब को बताना पड़ेगा। Reka tumenyeshe Raja Sabu. निकालो सबको बाहर, मारो। Abarinzi bahita bamuhamagara, yari ari mu nzira agiye kuzana umuganga uvura ka kana bita Kamali. राजा साहब, निशा, कमर, वैद ही सब। Raja Sabu, Nisha n'abandi bose bafite ingingo z'umugore wawe bose bari hano ba Vaidehi. कितने लोग हैं? Aba batatse ni bangahe? Ni nka 200. 200 हो या 500 Simbyitayeho nimba ari 200 babatatse cyangwa 500. तक उन्हें वहीं Mubatinze mpaka mpageze ni. माफ नहीं। Ubutabera ntabwo ngikeneye. साफ करना है। Bose ngiye kubica. Abagabo dore ngo ibitaro barabigusha, baje kwica buruzi ko afite ingingo. Abarinzi be yitoreje abashawurini, abarinzi be bavayo baritambika. Urebe filime. Ho! Ho! Barinzi ibe hasi, barinzi yitoreje toje abashawurini. मारो इनको। Mwatake we. Babe! Do! Basore! Do! Pok! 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 Do! Ho, ho! Baga! Tangira kubabaga. Bano barareba. Barababaga. Yo. Kari! Yo. Abarinzi barababaze. Barababaze. Barakubarana. अब कहाँ है तुम्हारा राजा? Raja wanjye ari he? Batarabaga mahoni, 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 bagiye kwica abarinzi b'amahoni. Yaravuze mahoni, yaravuze, baraseka. Kari n'abarinzi be yitoreje rebe. Ho! Taxi ka gakondo rebe do made in India. Mwana kinguza umugeri, imodoka yivamo mu kanya nk'ako guhumbya. सुना है कि बहुत सारे लोग Numvishe ko abantu benshi bandi inyuma bangendaho. बस Nicyo gihe उड़ने के ngo mpindukire ndebane nabo. Rebe. Kinga amazi rebe, kura y'icumu n'abarinzi be bavayo. Fata amacumu, fata amacumu, batoreje ku macumu ni abarinzi be yifurumiye. Rebe bari bandi inyuma mu ngendo, reka mpindukire turebane. Do do ho do ho ho hasi. Ibigabo bitinyamo tinyamo. Raja. Ho, ho. Shakomeza bica umugore we. Rebe izindi modoka ziva ngo zimugonge, ngo zimugonge to zinga umugabo modoka iyo. Ho, ho. Mubona ariko kubitaka kuriraho na figo, bano barareba mbe ngo mwami yo shoka kanu. Ho, ho. Do. Ho, ho. Bitaro ku bitaro gashoka shoka rebe barikanga, bano bavuyeho babice cumu cumu, barikanga mwami rinda abaturage be hasi. Ho! Kubagiye abagabo dukanu. Ho! Ho, ho! Eh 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 eh, kumbe ku kibuga cy'indege hari umuganga uje. Doctor Archibald. Ni muganga uje kuvura ka kana ka Kamari kamwe yise ngo ni akana ke. Umugabo we, ngwino uce hano. Ni muganga uje kuvura kariya kana. बचाने की कोशिश के साथ साथ संजय राजकोट ने धारा Sanjay Rajkoti yavuye n'abarwayi 6000. सबका इलाज जारी है लेकिन Abantu bose bari kuvurwa, barimo n'akana bita Kamari. करती जा रही है। पूरा शहर कमर की Umujyi wose uri gusenga ngo Kamari akire. Specialist Archie Bari bahamagaye n'umuganga uvuye Dubai ngo aze avure aka kana, ariko ngo bamuhejije ku kibuga cy'indege, bari kuvuga ngo ntabwo ari buze kuvura uyu mwana. Doctor Archibald ने land Muganga Archibald indege yamuparitse, Dubai जा रहे हैं। ariko bavuze ngo asubire Dubai, ngo habayemo ibibazo ngo bya migration. Minister उन्हें यहाँ आने से रोक Turakeka ko ari minisitiri watumye uwo muganga ataza kuvura kariya kana ka Kamari kugira ngo gapfe. Dharavi के 6000 लोग Watabaye ubuzima bw'abantu 6000 muri Dharavi, bose baravurwa. कमर चाहता था। Kamari nawe twari ngombwa ko tumutabara, ariko anapfuye ntacyo waba utakoze. इतना सब कुछ करने के बाद Twirengagije ibyabaye byose, हाँ, भगवान की मर्जी राजा साहब। Ni ubushake bw'Imana kuba kariya kana gashobora kuba kagiye gupfa. Umuganga banze kaza kukavura, ntabwo bwaba ari ubushake bw'Imana. उस मिनिस्टर को मैं नहीं छोड़ूंगा। Uriya mu minisitiri sinzigera mubabarira. Security होगी मिनिस्टर के घर पे राजा साहब क्या करेंगे? Ahantu tugiye kwa minisitiri haza kuba hari abashinzwe umutekano, turabigenza gute? Kuraho igisasu bebe mu gipangu kwa minisitiri, bamurinda, barinda minisita arabinjiranye. Minisitiri nk'uyu ushaka kwica abantu ungendaho yaje mu kamodoka, ni bwa butagisi bukorerwa mu Buhinde bw'Abahinde bebe bw'abavayo. Ho! Ho, ho! Vayo n'abarinzi be aje kwa minisita. Masasu, barinzi be baza kumubanira, barinzi be baza kumurinda, baza kumurinda. Urabona ifoto ariko abarya turasa amaguru naho baramanura bebe gong. Ho, ho! Muhe inzira atambuka, uyu ni umwami. Nshira gutyo mubona ariko rasa minisita buretse minisitiri arakubiswa, akubiswe n'umwami aramureba. Ndabona uba no mu kazu gato ko kangisha. कमर का ऑपरेशन हो रहा है। Kamari buno tuvugana ari kubagwa. Good news देने आया था मैं। Niyo makuru meza nari nkuzane nimba washakaga kwapfa wa mwana. केम छो साहब मजामा। Umeze ute? बस एक help जोईती थी। Nkeneye ka faveur, hari ikibazo cyabaye kiri kumfasha kudakemura ikindi kibazo. Hari abo yitabaje ubufasha bwabo, bahita bohereza uriya muganga aziranye n'abantu bo mu nzego zo hejuru kurusha n'uyu minisita, bahita bohereza wa muganga. तेरी बीवी मरने की Bisobanuye ko umugore wawe rero akiri muzima nubwo yapfuye. कोई बात नहीं। Ntuhangayike, ubutaha kariya kana bita Kamari gafite ibihaha by'umugore wawe nzakica, na ba bandi batatu bose bafite ingingo z'umugore wawe nzabica. Mu gihe batarapfa, ubugingo bw'umuhungu wanjye ntibuzaruhuka mu mahoro. नहीं motivation चाहिए थी तुझे। Iyo niyo motivation yonyine nari nkeneye ngo mpite nkwica. Tuza, arakamena bifura bimena mabinga arayamena muze. इतनी popularity तो है। Abantu barankunda cyane. CM का पता नहीं। Ntari premier ministre, ntari na chief minister, nshatse nakwiyamamariza kuba MP cyangwa MLA, nkaba na perezida, ariko ibyo simbikeneye. Field बनाने पर मजबूर। Ntimuzampatirize kuza muri iyo myanya yanyu, kuko njye intebe yanjye ndayizi. Ngo njye simbarirwa kuri urwo rwego rwanyu rw'abaperezida, abaminisitiri n'abapremier minisitiri. Urwo rwose si rwo rwego nshaka kwiyamamazaho, kuko abaturage barankunda cyane. Yeah, you're right. Jana. मैंने nurse से कहा था आपको बताने। Umuforomokazi twohereje ngo abazanire inkuru ari hehe? Kumba ari gusenga anarira. ये रोक ही रही है। Kuki ari kurira? खुशी के आंसू हैं। Ni amarira y'ibyishimo. अंदर जाके मिल सकते हैं उससे। Umwana twamuvuye yakize. Kamari, Kamari bamuvuye yakize. Ka kana bakavuye ibiha bimeze neza. Uyu arishyura amafaranga bakazana umuganga wa mbere ku isi ushobora gukora ibyo bintu akabikora. Barasenze barishima, igihugu cyose cyamumenye ko yavuje noneho abantu 6000 bandi, n'ibikorwa bye by'indashyikirwa biramenyekana. I love you, Santa. Ndagukunda Père Noël. Kana kamubonamo Père Noël. Abana buriya bazi ko Père Noël ari we ukemura ibibazo byose byo ku isi byahe. Best moment of my life. Uyu niwo mwanya wa mbere unejeje mu buzima bwanjye, nta cyawuruta. बाद जो भी हो जाए Nyuma y'ibi niyo napfa kubera uno mwana akize.